nibuze ubwenge ujye utsindisha Imana ijambo rivuga ngo waravuze. Iyo uyibwiye ngo wibuke ko wavuze iza vuba, kuko Imana dusenga ntago ari y'amagambo. Imana dusenga iravuga ikanakora, ikurikirana ijambo ryayo ikaririndisha ubuhiri kugeza aho izarisohoreza. Umutware we yanditse amagambo akomeye, arandika aravuga ngo ni wowe mugore nari narasabye Imana, nta jambo mfite ryo kuvuga, Imana wakoreye igutuza heza. Mutuza heza. Imana ishime amukurikije amagambo meza. Nta gushidikanya rero ko aruhutse imiruho n'imihati, kubera ko we yateguye he kandi yakoreye Imana neza, yabwirije neza. Umukozi w'Imana cyangwa umukiranutsi ntapfa araruhuka. Nkunda indirimbo ya 90 mu ndirimbo z'agakiza. Iravuga ngo ay'Imana y'ukuri komeza kunyobora, urancishe mu nzira yo gukora ibyo ushaka. Aririmba neza aravuga ngo mwami kubaho ntagufite, binteye ubwoba, binteye n'amaganya, ndetse byabasha no kungeza mu rupfu vuba. Iri jambo rivuga ngo urancishe mu nzira yo gukora ibyo ushaka, iyo turiririmba, iyo turivuga twuzuye umwuka wera, hari igihe rimwe na rimwe tuba tudasobanukiwe icyo iri jambo risobanuye. Kuvuga ngo urancishe mu nzira yo gukora ibyo ushaka, uyu mugabo w'Imana cyangwa se uyu mukozi w'Imana witwa Mose yari uwo mu Bisiraheli. Reka muvugeho gatoya kwa amazi iminsi amfasha. Mose yari uwo mu Bisiraheli, ariko mu gihe cyabo cy'Abisiraheli bari muri Egiputa, ntago nasubira inyuma ngo mvuge uko muri Egiputa bagezeyo, ni inkuru ndende. Ariko igihe kimwe ngo haje kwima undi mwami witwa Farawo utarigeze kumenya Yozefu. Ubwo ni igisobanuro cy'uko uwa mbere waruzi Yozefu yabatoneshaga, haza kwima undi utari Farawo, utari wa Farawo wa mbere, ariko ngo atazi Yozefu. Nimvuga impamvu atarazi Yozefu cyangwa ako kantu bagashyizemo, inkuru iraba ndende. Gusa Yozefu yari umutoni, murabizi ko yagiye yo kubw'umugambi w'Imana. Hanyuma uwo Mose, uwo Farawo amaze kwimikwa ngo areba Abisiraheli, ngo aravuga ngo ubu bwoko burimo kurushaho kugwira cyane, kandi uko bugwira ni nako bukwira, burimo gukwira cyane, ngo agire ubwoba ko buzamurusha amaboko. Hanyuma ngo bwamara kumurusha amaboko, ahari agatekereza ko bwamurusha n'ubuyobozi, ahari agatekereza ko bwamukura no ku ngoma. Ngo aravuga ngo nimureke abana b'imyaka ibiri n'abana bakivuka, ngo abana ngo abagore b'Abaheburayo nibajya kubyara, ngo mujye muniga abana batari bagera ku isi, nimusanga ari abahungu. Hanyuma abari imyaka ibiri no kumanura, ngo mubashake mubice, urancishe mu nzira yo gukora ibyo ushaka. Haleluya. Hanyuma Mose mama we aramufata ngo amuhisha mu kato. Nashakaga kuvuga umugambi w'Imana kuri Mose. Mose mama we yigiriye inama ngo amuhisha mu kato. Mujya mubona kano kantu ababyeyi bajya bajya kugura baryamishamo umwana agafite agasupanete, bakita kamoyize. Nta handi iryo jambo ryavuye, na kamoyize na kamose, kubera ko Mose nyine yaryamye muri kariya kantu, ugakoze rero ahita akita ngo ni akamoyize, akitirira Mose. Hanyuma Mose aba mu mazi, ariko igihe kimwe aza guhura n'umukobwa wa Farawo aje koga. Umukobwa wa Farawo aramukunda, Mose ajya kuba ibwami. Uko yagezeyo ni inkuru ndende. Igihe kimwe Imana ireba Mose iravuga ngo Mose nkwiriye kumugira umukozi wanjye. Imana yigeze yabwira Yeremiya iramubwira ngo nakumenye ntarakurema, ndangije nkwezi utari wavuka. Ikintu nagushyiriyeho ni ukuba umuhanuzi uhanurira amahanga. Imana mbere y'uko ikurema, mbere y'uko ikubumba, mbere y'uko igushyira ku isi, mbere y'uko ikugeza mu nda ya mama wawe, Imana yari izi icyo uzaba. Haleluya. Mose ajya muri Egiputa, Imana irabyemera, akurira muri Egiputa. Ariko iyo ntekereje nsanga umugambi w'Imana,
atari ukugira ngo Mose abe muri Egiputa ubuzima bwe bwose kubera ko Bibiliya mu Baheburayo haravuga ngo kwizera niko kwatumye Mose yanga kwitwa umwana w'umukobwa wa Farawo ngo yemera kujya kubabaranwa na bene wabo ageze igihe cyo gukura ageze igihe cyo gufata irangamuntu arahunga ava muri Egiputa binyuze mu kwica umuntu binyuze mu nkuru ndende arahunga ava muri Egiputa ajiwa ajya aho ngaho ku musozi wa Horebu ako kantu ndagakunda cyane Mose yageze igihe cyo gufata ubwenegihugu yanga gufata ubwenegihugu bw'abanyegiputa aravuga ngo reka icyama nawe ugahiga umuhigo mwiza ukibuka ko wakowe ukibuka kuri umwisiraheli ukibuka kuri umwana w'isezerano warangiza ukava mu buretwa ukareka gukomeza kwitwa umwana wo muri Egiputa ugafata irangamuntu yo muri Egiputa ukayijugunya icyo nicyo ngewe ngusabira ukamenya kubwene gihugu bwawe ari ubwo mu bisiraheli warangiza ukajugunya irangamuntu yo muri Egiputa ukajugunya ibikuranga wavanye muri Egiputa ukajugunya ibintu bikugize ariko bitari iby'iwanyu byo muri Egiputa hanyuma ngo Mose ageze ku musozi ngo ahahurira n'Imana Imana iramubwira iti Mose we buryo igihe wari muri Egiputa nari mu nyungu nari naragushoyeho business nashakaga ko hari igihe uzasubirayo ukajya kuzana ubwoko bwanjye haleluya ndakwifuriza uyu munsi kugira ngo urusheho gusenga Imana ushimikire gushaka Imana igusobanurira icyo yakuremeye ese ubu ni wa mugani niba ubayeho ukabugize imyaka ingana ityo nk'iyo ufite ntayo nzi ntabwo nyizi ariko niba ugize imyaka nk'iyo ufite ukaba utazi umugambi w'Imana ku buzima bwawe ukaba utazi icyo Imana yakuremeye waba urimo gutsindwa muririmbyi umwe yararirimbye aho ngo gukora umukoro utari uwanjye ni ugutsindwa ni ugutsindwa gira amatsiko ubaze Imana ngo mbese Mana ujya kundema wari warandemeye iki ujya kundema wumvaga nzabahonde ujya kundema wumvaga nzabiki iyo niyo mpamvu ujya usanga rimwe na rimwe abantu benshi bakorera mu gihombo ugasanga wowe wakuze mu mutima wawe harimo ubushoferi nyamara Imana ijya kukurema muri kamere yayo yumvaga uzaba nk'umupilote cyangwa uzaba umutayeri ariko kubera ko umutima wawe ukunze abashoferi umutima wawe ufite inyota yo kuzatwara imodoka ukoreye amafaranga niba ari inyota wari ufite yo kujya kuri vola hamagara Imana uyibaze wabona umugambi wawe uri mu butayeri niyo mpamvu ukorera zero kuva watangira gukora kugeza na bugingo nu wabasanga umugambi wawe wari mu kuvura abantu ari ukuzaba docteur none we warifashe ujya kuba engineer niyo mpamvu imyaka ibaye imyaka wenda utarabona akazi ntago mbizi birashoboka ko no kuba utarakabona ari ukugira ngo Imana ikwigishe ntago mbizi ariko kandi jya gusenga ubaze Imana ngo umugambi wawe ku buzima bwanjye waruhuye wumvaga nzabaho napagashije he wumvaga nzarya nabo nakoze he wumvaga nzaba umwarimu wumvaga nzaba umupolisi kubera ko ariyo nzira y'ubusamo ugashaka iy'ubusamo Imana iturengere cyane adeka nongere mbasuzura mbahikaze mbifuriza amahoro y'Imana aho muherereye hose reka nizere ko mumeze neza cyane niba utameze neza ibihe bikaba bitakoroheye reka nkubwire ko ari igihe cyawe cyo guhembuka nawe ukahembura abandi birashoboka ko utameze neza ibihe ukaba warayurira ariko mu gitondo reka nkubwire ko impundu zavuga reka ntangire nihanganisha umuryango wa haleluya kandi mvuge ngo iruhuko ridashira kuri haleluya yego imbere yacu turi kumwe n'umushumba Pastor Fanny Pastor muraho neza muraho neza amakuru kimeze muti turashimira Imana Imana ishimwe cyane turanezerewe cyane kongera kubana namwe yego murakoze cyane ndimo ndaza nibwo mpise nakiri no nkuru ni nkuru y'umubabaro ku bakunzi b'umuvuga butumwa w'umukozi w'Imana today ndetse na haleluya kuko nabavandimwe ndetse n'abakunzi b'ijambo ry'Imana muri rusange kuko bano bakoze Imana bavuga Imana neza cyane amen ariko haleluya yaje kwitahira yo ni nkuru nakiriye y'umubabaro ndetse mvugana na mukuru we today
ambwira ko yaramaze imisa arwaye nyine ya yitabye Imana ya twihanganishije mu miryango yabo bose kandi ijambo ry'Imana ratubwira ngo twifatanye n'abarira arabangwahirwa abapfapfire mu mwami imirimo myiza ikabaherekeza kwa bazaba aruhutse imiruho n'imihati nta gushidikanya rero ko aruhutse imiruho n'imihati kubera ko we yateguye he kandi yakoreye Imana neza yabwirije neza umukozi w'Imana cyase umukiranutse ntapfa araruhuka rero araruhutse buri ari ibintu Imana imukinze n'ibyo mwimanye ariko twese turababaye kandi tufanyije imiryango yabo kuko tubuze intwari y'umugore tubuze intwari y'umugore wavugaga Imana rero turabakomeje abavandimwe abana be n'umutware nabandi bose bafite aho bahurira nawe ndetse n'itorero yasengeragamo naryo ubwaryo turaryihanganishije arakantu hano abantu bakunze gupostinga cyane harimo ijambo rya koze ku mutima riva ngo umukiranutse no mu gihe cy'ibyago abafite amahoro reka bena ngandu kandi kandi praying ibuze ubwenge ujye utsindisha Imana ijambo rivuga ngo waravuze iyo uyibwiye ngo wibuke ko wavuze iza vuba kuko Imana dusenga ntagari y'amagambo Imana dusenga iravuga ikanakora ikurikirana ijambo ryayo ikaririndisha ubuhiri kugeza izarisohoreza umuntu uri kumwe n'Uwiteka n'igihe cy'amakuba yumva amakuba Amen. Nigiye cy'amakuba. Nigiye cy'amakuba. Yumva amahoro. Kumagambo ryo jambo ari ryiza cyane. Mu gihe cy'amakuba yumva amahoro. Yego. Yumva amahoro. Ya, ngaye nguko rero reka tuvuge ngo agire ruhuko ridashira kandi ikindi kwera ko yaramaze igihe arwaye yagize umwanya wo kwitegura. Yego. Buriya Imana ijya yemera ko turwara kugira ngo tubashe kwitegura aho tuzajya rero nk'umuntu nk'uwo yariteguye bihagije ahubwo numva urupfu rwe cyangwa se kumuherekeza n'ubukwe n'ubukwe n'ubwo urupfu rutamenyerwa nago rumenyerwa ariko yagerageje kwitegura no mu gihe cy'amakuba hariho impfu nyinshi muri iyi minsi kandi ziyo ziragenda zitwara abantu navuga bibihangange yagenda yitwara abantu kabisa ureba ukabona ko uyu muntu n'uwo mumaro ariko nanone twavuga ngo Imana iba yabakunze kuturusha ya ngaye nguko rero wenda turaza kugerageza turabaha nimero ze za telefone cyangwa se nimero abantu bashobora kuvuganira n'umuryango asize kugira ngo mubatabare kugira ngo tubatabare turaza kuzishyira ku kiganiro tubwira nda wenda nkangiye mu numva nabwira abantu bose ari umuntu yaragabuye ijambo ry'Imana ntago bikwiye ko abasize bakwicwa n'inzara ntabwo yakwicwa n'inzara buriya tufite umupfakazi bitubwira Elisa yishyuriye umwenda rero niba mwarakurikiranaga YouTube mukabona ibiganiro bye mukabona ijambo rye yigisha birakwiye ko dutabarana nawe tutabarana nawe tugegezwe ndushaka nimero ze zabo z'umuryango aho bufasha kandi nzi neza ko abantu badukurikiye abantu basenga mushobora guca hari bashobora guca kubava ku buvandimwe cyane ahandi nuragerageza ubirebe ariko ndabakangurira nabashishikariza kugira ngo byibuze tufatikanye nabo tubatabare mu buryo bwose tubatabare mu buryo bagiye guhangayika bashaka isanduka bashaka indabo bashaka iki tumuherekeze nk'umukiranutsi uburyo umuntu wawe dukurikiye aho uherereye ayo watanga yagira umumaro agafasha umuryango kuko hari igihe buryo umuntu ashobora gutaha ariko abasigaye bo ntago batashye rero ntibazigera abana bicuza ko atigeze akorera Imana bicuza ibyo yakoze ndetse n'abandi narwo ruhari uwe ntazasabirize yarakoreye Imana rwose ndabibasabye nk'umushumba nk'umubyeyi kugira ngo byibuze iki gikorwa kizakorwe byibuze duhatanire kugira ngo nisanduke igurwe abeho kuvuga tutireka gye isanduka nzayishyura nkuti gyewe nzashyira abana haba naba nge nzakora ibi nibi
mu buryo bwose bushoboka kugira ikintu wakora cyashobora gutuma umuryango nawe wishimira ko umuvandimwe wabo wakoreye Imana abana bazatuke ko nyina ati nta Imana mama yasenze nta kimaze ahubwo tuvuge ko Imana ihoraho kandi ni wowe nanjye akeneye bakeneye nukuri turaza kugerageza rero turaza kubaha nimero ze za telefone ntabwo izo mfite na kizera ko arizo yaragikoresha kuko hari haciyeho igihe kitari munsi y'umwaka turaza kugerageza kubashakira nimero uyu munsi ziri gukoreshwa ndetse zishobora no kunyuzwaho n'inkunga waza kuzipininga noneho ku buryo baza kuzireba kazibona yego turaza kuzipininga kandi n'abasanzwe bazifite mugerageze icyo gikorwa gikorwe ya ni byiza cyane kugira ngo tutabarane n'umuco w'abanyarwanda kandi nukwiye no kuba n'umuco w'abakristo muri rusange cyane abakristo bo ni inshingano zabo cyane ya pastor reka mbonere kukubaza ikintu kibazo ko turi kubona abakozi b'imana abavuga butumwa abahanuzi bari kwitaba imana cyane ejo bundi nejo yes nejo nibwo umuhanuzi Daniel nawe yashyinguwe uyu munsi evangeliste haleluya nawe yitabye imana gusa igihe cyose iyo umurima weze nyiri umurima arasarura igihe cyose iyo umurima weze nyiri umurima arasarura ariko yo nyiri umurima ariho asarura akeshi inyoni zirababara ko nyiri umurima azambuye ibyakazitunze rero abakozi b'Imana bakoreye Imana nyiri umurima ni data rero arasaruye asaruye ibyeze rero inyoni ni twebwe tuba dusigaye tubabaye ko badukuwemo ariko uwabaduhaye wa ari warasarura rero ni ukuvuga ngo Imana irasarura irasarura hari igihe usarura ibyeze ukabihunika kugira bizamara igihe hari igihe usarura n'ibiteze mu rwego rw'uko ubirinze inyoni ko zibirya rero hari byinshi Imana buriya ntabwo twayitekerereza ariko ifite impamvu iba yabikoze kuko buriya urupfu ni ikintu kitamenyerwa urupfu ni ikintu mu buzima cyiza kigakoramo uko gishaka ariko turuharira ko Imana iri mu ruhande rwacu tukiga kubana narwo ariko tukiga kudaheranwa n'agahinda narwo ahubwo tukamenya ko Kristo yapfuye akazuka tukagira ibyiringiro y'uko abacu twabuze tuzabona ku munsi w'umuzuko yego niyo dutabaye ntabwo tuba tugiye gushyingura cyangwa se kuzika wa mubiri ubwo umubiri wavuye mu gitaka usubira mu gitaka ahubwo tuba tugiye kubwiriza aba bandi basiga bwa ati wabonye icyitegererezo wabonye ko uyu muntu yabwirizaga neza wabonye ko uyu muntu yahamije Imana wabonye ko uyu muntu ari igihangange wabonye nicyo buriya umuntu umukozi w'Imana ushyingura niyo magambo agomba gukoresha hanyuma kiba gikomeye dukomeza imiryango usigaye ari naho tuhita tutababa hafi Rwanda tubakomeza uko gutereka nicyo bita ntangiye ubuzima ukamufasha kubaho nk'impfubyi ariko nanone ntaheranwe n'ubupfubyi ukanamurika ko Kristo ari iki ari se w'impfubyi ibi kuba Kristo ndetse n'abandi bantu baba bari gukurikirana zo nkuru baba bari kugenda bamenya makuru ibakoze b'Imana bitabye Imana bikwiye kutwigisha iki bikwiye kutwigisha ko tugomba gora twiteguye isaha n'isaha ko ntawe uzigiye yasarurirwamo kuko niyo mpamvu agomba kubaho ko umuntu agomba kubaho yiyejeje yirinze agahora akiranuka kuko wenda ntabazi kuko uyu munsi ushobora kugirirwa umugisha aho ugatwarwa n'urwikirago ko warwaye hari n'igihe ushobora gutwarwa koza agisida uri wakoze agisida nta kwihana bafite nta mwanya afite wo kwihana ushobora kuba ugenda mu handuka ukumva bagutikuye ikintu ukaburagiye uwo nguwo niyo mpamvu numva rero ko igihe twebwe tubonye ibi ngibi bidushishikariza kugira ngo tubashe kuba imbere y'Imana tubashe gusenga tubashe kwirinda tubashe kwiyeza no kwitunganya kugira ngo tubashe gukomera kugeza kuri wa munsi ntago byoroshye ese ibi bifite aho bihuriye
izi mfu turi kubona z'abakozi b'Imana bari kwitahira zifite aho zihuriye na bwa buhanuzi wahanuye bwa yamezi kwa gatanu kwa gatanu cyane rwose nabyo kuko uza buriya ikikwere ku buhanuzi ko busohora n'abantu batandukanye n'abandi nubwo ngo hari umuntu upfa nubundi nubundi si ngombwa ko bimenyekana ariko kuba aleluya atashye bikaba ngombwa ko yapfuye bikamenya ko bimenyekana ubu abantu bose bapfuye siko abakoze inkuru yego ariko mpamva akoze inkuru aleluya umukoze inkuru nuko azwe hagiye rero ikikwereka ko hari urupfu rudasanzwe ni cyawa ni bwa rupfu rwa bya bintu bituma abantu bagumya bavuga ibyavugiye kuri social media nubundi akaro nundi bigarukira kuvuga yarazwe ari cyamamare kuri social media agomba kuvugira kuri social media uko ni cyamamare ubuhanuzi bwahanuriwe kuri zi social ariko utaravuzwe nubundi wagupfira iyo nubundi ntanazwe ntiya yanashyingura uyu munsi wajya ara rusororo baro barashyingura yego wajya muri kandi hari kirongo ariko nago byaje hano uwagi nyamirambo washyinguye uwagiye hano mugamo nuza mu busanza bashyinguye ariko nago ariko byagiye ku ma social media ikintu kidasanzwe ni ikintu Imana iba yavuze n'umuri kidasanzwe rero muri amezi hari ibisarurwa abantu bamwe bagomba kutaha bakagenda bakavaho bakagenda Imana ikabacyura kwera impamvu runaka rero bakuki uyu muntu ni gihe Satani amwica kuko aziko yaramuzengereje kuko yaramuzengereje nabwo akamwica na hari amagambo abantu bagiye bandika kuri stati kuko abantu bamukundaga sinzi hari inshuti yanjye ya postings foto ye ya haleluya ari kumwe n'umutware we ndetse n'umwana ruvuga ngo sinzi ko nzabyumva ibi bintu haleluya we sinzi ndakeka uri bukanguke yo yavugaga Imana neza cyane arangije aravuga turabagenda inshuti yanjye postingindi aravuga ngo igendere inshuti yanjye wakoresheje igihe cyawe neza umwana tungana antanze kugerayo yo ibyo byose ni amagambo aterwa n'imba mutima n'agahinda ko mutima n'urukumbuzi n'urukundo yarafite wa muntu nubwo umuntu mwabaga mutaherukanye ariko iyo yamenye ko hari umuntu wapfuye kwera ku rupfu ruba muri twe umutware we yanditse amagambo akomeye arandika avuga ngo ni wowe mugore nari ndasabye Imana nta jambo mfite ryo kuvuga Imana wakoreye igutuza heza mutuza heza Imana ishime amukurikije amagambo meza niwe mugore nasabye iki Imana yakoreye Imana neza aramurekuye Imana ntiyabura kumutuza ahantu heza kuko amuherekeresheje ubuhamya bw'ibyo yamubaye imbuto zo yamwereye icyaduha natwe abatubereye abatware cyangwa tubereye abafasha bakazaduherekesha amagambo yo kutwishimira abo twariwe n'ukuri yo twariwe kandi Imana ihihumure uyu mutware we rwose buragupakara bagita kujya gutarya umugabo arapakara gupfakara n'ukuri ntago byoroha uyu ni usigaranye n'agahinda ahubwo niyo mpamvu niwo mbwira abantu mugerageze mu mube hafi ashobora ko uyu musaraho byandika ariko akazahura na toroma nyuma amaze kuryama akabona nta muntu muri ruhande kuko buryo umugabo n'umugore bamaze kubana bahinduka umwe ugasanga umwe atararu kubiri na wa wundi usanga kesha umugore ajya ahantu yavuga ngo arara umugabo ko batura rutashye utaye kwabagabo bo ntago bajya barara mu gasozi kerekana umuntu usanzwe bararira ariko umugabo saa munani arataha rero bari bamaze kubumwa rero rwose mumube hafi kandi turakwihanganishije turagukomeje mwasezanye uzatandukanwa n'urupfu cyangwa Yesu Kristo aje kandi umuherekesheje ijambo ryiza uramurekuye kandi Uwiteka nawe agukomeze rero mwese mureke tubabe hafi n'abana umwana w'ejo upfubye urashira ariko buri ufite umubabaro nk'uwo ngubo nawo arimo
ntago rupfu rumenyerwa ntago rumenyerwa ariko nibahumure bashingiye mu ijuru yego yes pastor ariko wenda ntabwo ndibuze gutinda cyane twa turi kugira ngo tunemenyeshe kuko sinzi umuntu umwe wigeze kuduha agatekerezo k'umuntu wabwiye urupfu tuza nujya kuntwara ngiye uzabanza umenyeshe nitegure hanyuma umuturanyi arataha undarataha rumugeza ati kuki utanteguje ati burya utaho ubukwe bwa runaka buryo herekezo uyu nandi mundi kuguteguza rero ibi tuba tubivuze kugira ngo abakristo bamenye ko intwari itashye ariko kandi natwe biduhe kuba maso uko tutaza umusinigi uko nukuri kandi koko tugomba kwitegura ko uyu ni umuturanyi nuriya ni umuturanyi n'ejo nzaza umuturanyi rero ni wowe nangi kugira ngo tube maso kandi twitegure akoze yes hanyuma wenda tugana ku musozo akenshi dukunda kwigishwa cyane gutanga ndetse tukanigishwa cyane gukora ndetse tukanigishwa cyane kuba sinzi uko nabivuga mu madini agiye atandukanye ariko inyuma y'urupfu nta yindi mirimo yego ntayo ubwo abasigaye kugira ngo ajye gupimwa iyo yakoze mu by'ukuri abakristo niki kintu bakwiye kumenya ahantu we nankihari kuko ari uyu nguyu dukwiye kumukuriraho imirimo myiza ndetse hari nundi ndetse n'abakiriho ndetse n'abandi bababaye niki abantu bakwiriye kumenya tugomba kwirimbisha hakiri kare tugomba kwirimbisha imirimo myiza tugakora imirimo myiza tugifite ubuzima kubera ko ikuzimu aho umuntu agiye nta migambi ariyo ariko uyu munsi kuburiho wagombye kwiteganyiriza kugira ngo nawe ugire imirimo myiza iza guherekeza uyu munsi tuba turamuvuga ko hari imirimo myiza ariko nawe niba wumva muri wowe wambaye inyama n'amaraso hari imirimo myiza wako umukristo agomba kubaho itega buryo umukristo umuntu udatanga ari umukristo arambabaza buriya aba ni nka wa muntu waho akubaka akabaho mu buzima bwe kandi asaza agadapfa atafite nakabanza n'inzu yubatse mwiju rero nubundi ntacyo naza nafite ahantu azatura ariko yo kora imirimo myiza uri udekora inzu yawe umunsi uzagenda usanga ya mirimo myiza iguherekeje yego reka rero ngane ku musozo musenga Imana ndetse munasabira gukomera ku muryango asize ku nshuti n'abavandimwe ndetse n'umutware we n'abana kugira ngo Imana ibahereze ihumure kandi ibahe gukomera data mu izina rya Yesu ndagushimye ko uri Imana igira neza kandi ikiranuka gushima ukuntu ubwa n'imbabazi gukora ko no gukomera bana na buri umwe wese uturinde wakomeze umuryango babuze ababo bose ndetse nkweretse uyu muryango wa mama haleluya kugira ngo data ukomeze abana bekomeze umutware we ndetse n'abantu bose n'itorero kandi n'igihugu data tubuze umunyarwanda rero barinde kandi bakomeze mu izina rya Yesu amen.